Uhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bantu banjye bakunzi ba birakoreka, mwe mudahwema kunyereka ko munshyigikiye aho muherereye hose. Ndabashimira kandi cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Reka mbe biri ibanga rero. Hari ukuntu ujya kumva ukuntu umuntu arakubwiye ati ndakora ariko simenya ahantu amafaranga yanjye agiye. Ntabwo ari ubwa mbere mbibabwiyeho, ariko nababwiye ko uko navuga ikintu gisa n'ikindi sintegura ibyo gukoresha muri icyo kintu bisa, kandi mfite impamvu. Hari uyu munsi uwabona ibyo nateguye muri video imwe, undi ntabibone bitewe naho tugiye dutuye. Nk'ubu navuze ku mushengesha ko umuntu yawifashisha, ariko ntabwo ari buri wese wawubona. Mbibutsa ko abatasobanukiwe mu zindi ndimi, umushengesha ni feuille d'or mu Gifaransa, akaba bayirivuze mu Cyongereza. Hanyuma nateguye videwo ivuga ku kuntu umuntu yawukoresha igihe uhura n'ikibazo nk'iki, kwa kundi uko dore ukabona arayoyoka ntayo utindana mu ntoki, nyine ugakora ukanavunika, ariko ntu ayikorera ntaze nibura ngo azibe icyuho cyazamvune wagize. Burya iyo ukora ukavuga uti umushahara w'uku kwezi urakora iki, uwuku urakora iki, biba byiza kurushaho. Ariko kandi nirengagije n'abashomeri, mujye mugerageza murebe, wenda muvuge muti iki ngiki nshobora kugikora, mugende mushaka akazi, mushaka utuntu, kandi mwo gusuzugura akazi. Niyo mwabona ako bita ko ari ka makeya, ubwo aheraho wabona ari makeya ukajya ugenda wenda twa tundi duke duteranya, ugashobora kuzabyaramo ikintu. Ariko nanone nta wakicara ngo avuge ngo kazamwizanira, oya, genda utangire ukuri na ka kandi bita ko gahemba makeya. Ubwo nanze kuvuga aya mazina yandi bajya bavuga. Hanyuma rero icyo ngiye kuvugaho muri iyi video ni iki ngiki, kuko nshobora kuvuga ngo ni iki umuntu usanzwe ukorera amafaranga akayoberwa aho agiye yakoresha, noneho uwo mushomeri akavuga ati se twebwe bite. Nimugerageze namwe mugashaka muzakabonerega, burya ibyo umuntu yapangiye umuntu biba bihari. Ahubwo nuko rimwe na rimwe dufite za kibiduhombya, za kibiduhombya ni cya kintu kiguhombya ikintu wari waragenewe n'Imana, ugasanga nubwo umuntu akibonye arakererewe, ariko nta kundi. Hanyuma rero bigenda gute? Ufata tungurusumu, utuntu duto cyane dufite mu rugo twadufasha tukaburizamo ibyo wa muntu yapangaga ngo bigushyire hasi. Niba umuntu ahora aguhohera ngo utagira icyo ugeraho, uwo nguwo aba ashaka kugushyira hasi. Rero akantu gato cyane dufite mu rugo gashobora kudufasha, nka tungurusumu ntizigoye kuzibona. Ushobora gukoresha tungurusumu, ushobora gukoresha umuceri, ushobora gukoresha ibibabi by'umushengesha nk'uko nababwiye, ushobora gukoresha n'ibindi bitandukanye navuze. Ariko ahangaha reka mvuge ko ibi bintu bibiri ufata nk'akantu wenda ubikamo nk'amafaranga, nk'utu tuntu batwara mu ntoki, udusakame cyangwa se handbags n'amakofi, biterwa n'icyo umuntu atwaramo. Noneho ukagafata ugashyiramo wenda nk'inote imwe cyangwa ebyiri cyangwa n'izo ushaka, warangiza kuzishyiramo ugatonora tungurusumu, ugafata udushishwa twazo ukadushyira, ukatuvanga n'aya mafaranga, ukabumbura nyine ugabishyiramo byose. Hanyuma ugashyiramo wenda n'umuceri nk'udutete nka turindwi tw'umuceri, ugashyiramo aho ngaho ugapfundikira. Waba ufite ibibabi by'umushengesha nabyo ukabishyiramo, ugafunga nyine ako kantu. Noneho aka kantu ntabwo wakagendana, wumva uku babishobora bakagendana, ariko nawe kugendana ikintu se kirimo tungurusumu, kirimo umuceri, kirimo ibiki, ntabwo ari ubusirimu. Icy'ingenzi ni uko
wakoze cya kintu ikingenzi ntago ari uko bigendana oya urya biba byarangiye upfa kuba wabikoze ntago ari ngombwa ngo ubigendane inshuti yanjye oya nk'iki kinyejana ntabyo kugendana ibintu bibangamye ku buryo n'undi muntu ashobora kubibona akikanga oya ni wowe uzi ibanga ryawe ni wowe uzi ibyo ukorerwaho ni wowe uzi izo nyatsi bakuterereza n'ibindi bintu bitandukanye bibakuhuhera ngo uhombe ni wowe uzi uburyo bigutsikamiye birekere mu rugo ntabwo ari ngombwa kugira ngo umuntu ajye gukora mu isakoshi yawe wikanga uti oya wikoramo reka nze nkurebe oya nta mpamvu bikamo ibintu ibintu bisirimutse ku buryo n'umuntu nakoramo nta kibazo uri bugire hanyuma bya bindi ubirekere mu rugo ku gakapu washyizemo cyangwa ku gasakoshi ushobora kugashyira mu rugo nta kibazo cyangwa nka ku basore n'abagabo waba ufite nk'amakofi abiri ukaba imwe wayisiga mu rugo irimo ibyo ngibyo cyangwa nk'akababi k'umushengesha ko nta nubwo kagayitse ushobora kugasese kantu pembe ntukakarekeramo murakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde umva inshuti zanjye ayo wakoreraga urayabona ukabona araniyongera ukabona aragwira mpana bya bindi biza biguhombya ubona ari guhuhwa n'umuyaga.